mu minsi ishize nibwo turere dutandukanye tw'u Rwanda twibasiwe n'ibiza bikomeye bitewe n'imvura iremereye yaguye mu turere twashegeshwa bikomeye harimo Nyabihu na Rubavu. Habyarimana Gilbert ni umuyobozi w'akarere ka Rubavu, arasobanura uko byagenze muri Rubavu, akavuga ko hangiritse ibikorwa byinshi harimo amashuri, imihanda, ibiraro ndetse n'imyaka y'abaturage ndetse n'ubuzima bw'abaturage bukahatakarira. Nibyo koko twahuye n'imvura nyinshi, imvura yaguye mu ijoro ry'ejo ubundi buriya binazindukigwa yirwigwa kuriyo twagize amazi menshi rero y'umugezi wa Sebeya ni amazi aturuka n'ubundi mu misozi iva Nyabihu Ngororero ndetse na Rutsiro hakiyongeraho ni n'amazi ava n'ubundi mu misozi ya Rubavu ayo yose rero yaraje arenga imbibi z'umugezi ararenga cyane ku buryo yagiye n'ahadasanzwe habarwa nk'ahantu hari mu manegeka kubera ubwinshi bw'imvura ibyo rero byatumye imiryango igera kuri 720 igirwaho ingaruka no guhura n'ayo mazi ndetse amazu agera ubu ngubu ku 150 amaze gusenyuka imyaka y'abaturage yarangiritse birumvikana nyinshi twabaruraga hegitari zigeze kuri 70 z'ibishyimbo ibirayi imyaka itanu n'icyayi imyaka itandukanye ariko hari n'amatungo ndetse twabuze n'ubuzima bw'umuntu umwe niwe twahise tumenya ariko tumaze kubona n'undi murambo dutekereza ko nawe ashobora kuba yaratwawe yaraje atwawe n'ayo mazi aho aturuka ruguru muri iyo misozi hangiritse rero ibikorwa remezo cyane cyane imihanda n'ibiraro ariko noneho igikomeye ni amashuri cordare petit seminaire ndetse n'andi mashuri yagiye yangirika ibi bice bimwe bimwe nka lise ya Nyundo n'amashuri ya primaire ari hariya menshi yagiye ahura n'ayo mazi birumvikana icyo twakoze ni uguharanira yuko hatagira utakaza ubuzima muri biriya biza dutabara abaturage tubavana mu mazu aho amazi yari yabagoteye tubashyira mu mashuri abandi bajya mu mazu hirya no hino atari arimo abantu no kubashakira rero ubufasha bw'ibanze cyane cyane ibiribwa ibiryamirwa ubu tukaba dukomeje gushaka n'ibikoresho by'isuku kugira ngo dukomeze tubabe hafi kandi turebe ko ubuzima bwakomeza nk'ibisanzwe. Uyu muyobozi akomeza avuga ko mu rwego rwo gukemura ibibazo biterwa n'amazi y'umugezi wa Sebeya mu buryo burambye hari imishinga barimo barayikoraho nk'uko akomeza abisobanura. Tanga n'igisubizo gikomeye mu buryo burambye hakaba hari umushinga rero baduhaye wo gusana ibyogogwa by'umugezi wa Sebeya ndetse hakaba harimo ibikorwa byinshi muri iyi minsi byatangiye yaba ari ibyo gutera ibiti gukora amaterasi ariko noneho no kubaka aho aya mazi azagenda aruhukira ku buryo ahagenda hamanuka adashobora gutera ibibazo nk'uko yateraga ibibazo ni umushinga rero uri gushyirwa mu bikorwa icyo nanone muri iyi minsi uri kudufasha no kugira ngo dukumire yuko hari ibyakwangirika mu buryo bwa vuba noneho ariko ibikorwa byo bikaba bikomeje bizadufasha mu by'ukuri mu gutunganya umugezi mu buryo burambye ku buryo ureka kuba ikibazo ahubwo ukaba igisubizo ku baturage bawutuye. Kugeza kuri ubu imibare yatangazwaga na Minisiteri ifite ibikorwa by'ubutabazi mu nshingano yavugaga ko abantu 72 aribo bamaze kwitaba Imana bazize ibiza byatewe n'imvura ikabije gusa nk'uko uyu muyobozi w'akarere ka Rubavu abitangaza kuri uyu munsi babonye undi murambo bakeka ko nawe ushobora kuba waratwawe n'amazi bitewe n'ibi biza bituma abo baturage baba 73 aho kuba 72.
Jean-François Regis Ndayisenga BTN.